Il y a un plan qui vise à éliminer Kagame, qu'on le sache ou pas. Comme on a éliminé. Hari gahunda igambiriye gukuraho Kagame, twabimenya cyangwa se tutabimenya, nkuko bakuyeho Kadafi, nkuko bakuyeho kandi Saddam Hussein. Ikaze kuri Rwanda Nordic TV ni televiziyo ikora mu majyaruguru y'Iburayi ngiye muri kumwe nitwa Gatete Olivier nkaba ndi mu mujyi wa Copenhagen mu gihugu cya Denmark. Uyu munsi rero ngarutse ngira ngo tuganire ku bijyanye n'abantu bamaze iminsi bavuga cyangwa inkuru zimaze iminsi zivugwa z'abaperezida bamwe mu bihugu duturanye bigamba kuba bahiri ku butegetsi bw'u Rwanda cyane cyane bakagarura mu majwi perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame bavuga bati turashaka kumuhirika ku butegetsi. Eske ni iki kibigihisha inyuma? Ibi byose mu makuru arambuye cyangwa mu nkuru irambuye ndifashisha abanyamahanga tuvuge tutse abanyamahanga bo barabivugaho iki mu byegeranyo tuzagenda dukora niki kiba cyihisha inyuma y'ibi bintu kuko ni ibintu bigaruka muri zampatsi bihugu ngira ngo murabizi ibyo bakoreye Kadafi ngira ngo murabizi ibyo bakoreye abandi batandukanye iyo babona uri umuperezida muri Afrika ufite intumbero ufite aho ujyana igihugu cyawe ufite aho ujyana abanyafrika muri rusange ngira ngo murabizi ko kenshi ntago mushobora kumvikana abo byo bakoreye umumba n'abandi benshi batandukanye rero na Perezida Kagame hari abanyamahanga bafite uko babibona bamubona cyangwa bafite nuko babona ibyo abazungu bateganya kuba bamukorera ha turagaruka ku nkuru y'umugabo ukunda kuvuga cyane mu itangazamakuru uturuka mu gihugu cya Guinea Conakry uyu nta wundi ni Boubacar Sidis Diarra. Il y a un plan qui vise à éliminer Kagame, qu'on le sache ou pas. Comme on a éliminé. Hari gahunda igambiriye gukuraho Kagame, twabimenya cyangwa se tutabimenya, nkuko bakuyeho Kadafi, nkuko bakuyeho kandi Saddam Hussein, nkuko bakuyeho n'abandi banyafrika bakanabica, barimo na Patrice Lumumba, abo bose nkubwira bishe, bashakaga guhesha agaciro Afrika bakayiha ibyo ikwiriye ku mugabane wayo. Rero niba abanyekongo batabyumva aba bantu batari abanyafrika nakubwiraga n'ubundi bisha abangaba bizarangira bavuze ngo tugiye gufasha Kongo hanyuma bohereze y'imitwe y'ingabo hanyuma nibagera muri Kongo birangire bitwariye imitungo ya Kongo hanyuma abanyekongo igihe bazabyumvira bazasanga rwose amazi yararenze inkombe. Reka nkubwire uyu munsi abanyamari birukanye abafaransa abanyaburkina faso nabo babigenza batyo. Ese muzi impamvu? Reba itandukaniro riri hagati yo gufasha Ukraine mu ntambara irimo n'ubufasha buhari bwatangajwe ko bwahawe Sahel. Mu gihe cy'imyaka 9 baravuga ko bafashije Sahel bagasohora amafaranga y'umurengera bakayabaha ariko mukishima kandi ayo mafaranga babaha adashobora no kugira ubufasha atanga mu minsi byibura 10. Mu ntambara iri muri Ukraine icyo wamenya nuko Mali mbere yuko biba yari yaramaze gutakaza 60% y'ubutaka bwayo mu gihe abitaga ko bari kubafasha bari muri Mali bavuga ko ngo bashaka gufasha Afrika ariko kandi barabishyaga ntago byari byo. Hanyuma ese kuki mudatekereza ko muri Ukraine ko muzi ko hari intambara ninde wigeze ubona umutwe runaka cyangwa se igihugu runaka kijya gufasha intambara yo muri Ukraine kivuye mu Burayi? Icyo bakoze gusa batanze intwaro ndetse n'amafaranga kuri Ukraine ariko abanya Ukraine nibo bari kwirwanira intambara ubwabo. Ese kuki bakomeza gushaka kuvuga ko bashaka gufasha Afrika bohereza ingabo zabo muri Afrika? Kuki bashaka kohereza umunyafaransa muri Afrika kugira ngo ajye gupfira umunyamari? Kuki bashaka kohereza umunyafaransa kugira ngo aze gupfira umunyaburkina faso? Izo mpuhera si ubwo mwe ntago mubyumva? Uzi ko ariko abafaransa banatumiraga ibindi bihugu byo mu Burayi kugira ngo bize muri Mali hanyuma bigire icyo bihakora nta no gusaba uburenganzira ubuyobozi bwa Mali? Ibyo bintu ni hehe koko mwabibonye? Ni ngombwa rero ko abanyafurika bumva mu mitwe yabo ko rwose igihe kirageze
ntabwo abanyaburayi cyangwa se abandi banyamahanga bari hanze y'umugabane wa Afrika bagomba kuza ngo kubafasha kugira ngo babakemure ibibazo byabo. Ntabwo rero ari ingabo z'Abafaransa zizaza kugira ngo ziteze imbere igihugu cya Congo cyangwa se zikize intambara zibera muri Congo. Ntabwo gutera Kagame ari byo bizatuma rwose muri Congo haba amahoro. Ese hari imitwe yitwaje intwari ingana ite ubundi muri Congo? Ibyo mujya mubitekerezaho? Rero iyo ubundi ubajije ibibazo nyabyo na hari ikibazo, niho ubonera ibisubizo nyabyo n'igisubizo cy'ukuri. Uyu munsi gikenewe ni ibitekerezo by'impinduramatwara bikenewe bya nyabyo kugira ngo Afrika irusheho gutera imbere. Ntabwo rero dukeneye ingabo ziturutse hanze ya Afrika kugira ngo arizo zize gukemura ibibazo byacu. Kugira ngo ni nayo mpamvu hariho umuryango wa Afrika yunze ubumwe. Iyaba rero umuryango wa Afrika yunze ubumwe wakabaye ukora nyabyo ndetse n'abantu bawuyoboye bawurimo bakaba aribo bantu bari kubaza ibibazo bya nyabyo kugira ngo bakuremo ibisubizo bya nyabyo, twakabaye twaramaze kubona igisubizo nyacyo. Uzi ikibazo rero se cy'Abanyafurika nuko iyo ikibazo kivutse ntabwo abantu babona umwanya wo kugira ngo bagitekerezeho bagisesengure kugira ngo babone igisubizo gikwiye. Kandi iyo udafite uburyo bwiza bwo kuba ikibazo wakibazamo ntabwo ushobora kubona umuti wa nyawo ukwiye kuvugutwa kugira ngo ubone igisubizo gikwiye. Umugabane wa Afrika muri iki gihe ufite ikibazo gikomeye ku yindi migabane kurusha uko ejo byari bimeze. Mu bihe byahozeho harimo ubugome bukabije, kuko buri gihugu cyashoboraga kuza bikaba byakoloniza ibihugu bitandukanye byo muri Afrika ndetse bikanatwara n'imitungo yabyo mu buryo bworoshye. Hanyuma rero uburyo muri iyi minsi Afrika imeze, uburyo abaturage baho basigaye batekereza iterambere igenda igeraho, ntabwo byoroshye ko ikindi gihugu cyo ku wundi mugabane gishobora gupfa kuza ngo kibe imitungo ya Afurika gutyo gusa nk'uko byahozeho. Icyo bisaba rero ni uko bashaka ubundi buryo runaka bashobora gukoresha kugira ngo babashe nyine kugera muri Afurika bibe imitungo yayo. Icya mbere, barabanza bagateranya Abanyafurika hagati yabo ubwabo, hanyuma igikurikiraho urakizi se ni ugushaka uburyo noneho babinyuzamo inzira runaka byanyuramo kugira ngo bagaragaze ko bashaka kuza gufasha Afurika, hanyuma bagahitana abakomeye cyangwa se bari bafitiye Afurika akamaro, hanyuma bakagaragaza ko rwose bakemuye ikibazo kandi bakunda Afurika. Biroroshye kubyumva, nuko bishe Lumumba, nuko bishe abandi bayobozi b'ibihugu batandukanye. Ese ubundi mwabonye muri Guinea hano ukuntu byagenze? Mu gihe cy'imyaka 26 habagaho ibintu bitandukanye byo kwica abantu mu buryo budasobanutse. Mu gihe cy'imyaka 26 yose nk'uko nyine byanagenze no ku bandi bayobozi batandukanye b'ibihugu bya Afurika. Uyu munsi rero iyo murebye ntabwo ari Congo n'u Rwanda biri kurwana, kubera ko ni ibihugu bibiri by'ibituranyi kandi umuntu yavuga ko ari n'ibivandimwe kandi binafitanye isano, kubera ko hari Abanyarwanda b'Abanyekongo kandi hari n'Abanyekongo b'Abanyarwanda. Ni ukuvuga ko rero uyu munsi rwose tutabiciye ku ruhande, ibi ni ibihugu by'ibivandimwe kandi nta nubwo ari leta z'ibihugu byombi zirimo zirarwana buriya witegereje, ahubwo ni imitwe ya kimwe muri ibyo bihugu irimo irarwana, hanyuma ariko hakabaho n'indi irimo irafashwa n'u Rwanda. Ni Abanyafurika ubwabo bagomba kubyikemurira. Hanyuma ibyo mbona hano rero uyu munsi ni uko ibihugu byo mu mahanga yo hanze y'umugabane wa Afurika bishaka ngo kuza gufasha Afurika. Nabonye ejo bundi umudepite w'Umubiligi aza ashaka gusobanura ibya Congo n'u Rwanda, avuga uruhare rw'u Rwanda mu ntambara ziri kubera muri Congo, ko ndetse rwose ngo rwoherezayo imitwe yitwaje intwaro kugira ngo ruteze intambara hariya. Ariko ibyo biroroshye kuba wenda wabisobanura uko yashakaga kubivuga. Ubwo rero murabyumva namwe, inzira iroroshye bashaka gucamo. Congo ifite imitungo kamere kandi rwose irakize, kandi ntibashaka ko Abanyekongo bayicungira ubwabo.
kandi mu gihe u Rwanda rwiyubashye ubwarwo rukagaragaza ko ruri gutera imbere mu kuvuga ngo rwatangiye kuba ikibazo hanyuma rero icyo bari kwitwaza ni M23 ndetse na Congo hanyuma bakagaragaza ko bashaka gukuraho Kagame kugira ngo babashe gukomeza guteza umutekano muke muri Congo babuze n'abanyekongo bwabo gusarura ibyiza by'ubukire bwabo ariko ngiye icyo ntekereza abaye hari abanyekongo batekereza neza bagomba kumva ko uyu munsi igihugu cyabo nta nshuti gifite z'abanyamahanga bo hanze y'umugabane wa Afrika kandi ko batagomba kugira abanzi b'abanyafrika bagomba kumva ko inzira nyayo imwe bafite ari uko bagomba kubana n'ibihugu byose muri Afrika bagafatanya nabyo kugira ngo bibashe nabo kubafasha kurangiza no gusoza ibibazo by'umutekano bafite mu gihugu cyabo. Congo ifite imitwe yitwaje intwaro irenga ijana. Ikibitera rero ntabwo ari demokarasi, ntabwo ari iterambere, ntabwo ari amahoro, nta nubwo ari kubw'urukundo rw'igihugu cya Congo, ni ukubera gusa ubutunzi buri muri kiriya gihugu. Kandi iyo mitungo yabo igihugu cyabo gifite abantu bayitwara nk'abandi. Ntabwo ari abari guhura n'ibibazo bari mu mashyamba ya Congo cyangwa se n'abandi baturage b'iki gihugu, ahubwo nabicariye rwose mu madiva yabo muri saro zabo zibereye i Burayi ndetse n'ibindi bihugu by'hanze mugabane wa Afrika, bigurira diyama, bakagura koruta, bakagura zahabu, bakagura ubutunzi bwose bwa Congo, kandi ibi babikora ku bw'urukundo rw'abaturage b'ibihugu byabo, ntabwo bitaye ku banyekongo. Hanyuma muri icyo gihe abanyafurika bo barimo ngo bararwana hagati yabo bafitanye amakimbirane. Wibaze nawe rero, ngewe ntabwo nagira inama umunyekongo uwo ari we wese kugira imyumvire yo kuvuga ko ari u Rwanda ruri guteza ibibazo mu gihugu cyabo. Ntabwo natekereza ko rwose abanyekongo bakwiye gutekereza ko abanzi babo ari abanyarwanda, ahubwo bakwiye kumva ko abanzi babo ari abantu bari mu bihugu byo hanze y'umugabane wa Afurika mu mahanga, kandi ni nabo rwose nibatikosora nibo bazaza kuza n'ubundi bagateza ibibazo mu gihugu cyabo bakazana imitwe y'ingabo. Ariko nibamara kubyumva abanyekongo bazaba bakoze igikorwa gikomeye kandi cyiza, kandi atari kubwa igihugu cyabo gusa ahubwo kuri Afurika yose, kubera ko Congo ni icyizere cya Afurika. Congo ubwayo ishobora kugaburira Afurika yose bitewe n'ubutunzi ifite, kandi n'u Rwanda ni icyizere cya Afurika. Ubuyobozi bwarwo bushobora gutuma Afurika yose icunga ibyo ifite rwose mu mutekano, kandi ntawuje kubyiba. Reka dufate nk'urugero kuri Kadafi. Ariko kuki mutibaza kuki yapfuye? Ni ukubera ko yifuzaga gushyiraho ifaranga rimwe rya Afurika yose. Yashakaga gukora banki ihuriye Afurika yose. Yashakaga gushyiraho satellite za Afurika ubwayo. Yashakaga gukorera buri kimwe cyose Afurika kugeza kuri Afurika ubwayo yunze ubumwe. Ariko abantu bafashe ibyo yashakaga gukorera abantu be, maze bohereza abantu bo kugira ngo bamwice, hanyuma baramwica. Ariko uyu munsi abaturage bo mu gihugu cye barimo baricana hagati yabo, barimo barahemukirana bafite ubugome bukabije, kandi abo bamwishe biyitaga ko babikorera abaturage ba Kadafi, ko baje gucungura abaturage ba Kadafi kubw'urukundo. Uyu munsi ntago bari kuza kubacungura ngo babakize ibyaha ndetse n'ubwicanyi barimo barakorera hagati yabo mu gihugu cyabo, kandi ibyo biri gukorwa ubu ndi kubabwira ibi ngibi. Rero niyo mpamvu nifuza kwibwira abanyafurika, mutekereze neza, mumenye igikwiye. De crimes et des massacres qui se font à l'instant où je vous parle. Alors il faut que les Africains soient très réfléchis, très pondérés. Reka ndangize mbashimira aba bakurikiye ibiganiro tubagezaho kuri Rwanda Nordic TV, kandi mbibutsa abatarakora subscribe kunyaruka mugakora subscribe, mukibuka no gukanda ku nzogera hejuru kugira ngo mujye mubasha kubona ibiganiro byacu muri aba mbere. Ciao, njye mwari muri kumwe nitwa Gatete Olivier. Ciao.